ubwo nabye kwa gatatu nijoro samaya n'igice bya umwana w'umukobwa bya umwana w'umukobwa namubye kwa gatatu mva mu bitaro kwa gatano nagize ikibazo naramubyaye maze kumubyara mitangwa muri koma namaze muri koma maze minsi ngo byaye cyumweru cyumweru se kiye cyo ntago cyuzuye nta tarakungura tarava niwe kakantu yagiye ubwo sinongiye kumubona ubwo ndamubwira mwana wanjye rero witwa gutyo iyo naragaturaga nkakaganiriza aragahinja akaganiriza nteraga papa yadutaye ayiwe aragahinja kakarira karira kubera ninza urumva sinaririye ngo mpange nimbivuga ababyeyi bari bubyumve narariye sinahaga ku kiriri n'iki hari ibintu bitakumoka yego naramotseho naramotse nkajya ntambuka baba ibereranye ndareba umushumi kubera umwana akurura gusa nta kintu akuramo na nayo yakurura yaruha akarira yo induru nawe ukayihumura ayihumurwa nkarira koko urarira so yadutaye ahanga ati narakubwiye ngo ujye kubyarira iwanyu uranga yego none rero niba ushoboye kubaho ngaho hagume ndabwa wapi namaze urumva namaze kwinjira mu rundi rwo harundi rwagiye ku wundi ngo rwaragurumanye ubwo wari kuzana n'inyundo ntabwo byari gukunda ikaze mu biganiro byacu byo kuri Host TV show nkuko bisanzwe turi mu busitani bwa Saint Paul ni ahantu heza cyane hari ubusitani bwiza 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 cyane kandi bwisanzuye ushobora gukoreramo ibirori bitandukanye hanyuma kandi hari amasare ushobora guteguriramo inama zitandukanye hari ibyo kurya byiza hari resto nziza ewa ni ahantu heza cyane ndakubwira yuko uramutse uhageze uzishima kandi uzishima cyane hari n'ibyumba byo kuraramo uramutse wifuza kuhindura aho wari usanzwe urara ushobora kuza hari ibyumba byiza cyane kandi ni ahantu horoshye kuhagera kuko ni hano mu mujyi rwagati ibihe byiza cyane kuri mwese mudukurikiye mwese mukurikira Host TV show mbaha ikaze cyane mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi njye nitwa Rose Nishimwe ntabwo ndi ngenyine nkuko bisanzwe mu kiganiro mba ndi kumwe n'umuntu tuba turi buganire cyo kuganira n'umu icyuma cy'umugore hano murakoze sari uraho muraho neza urakomeye yego urasa neza murakoze uri na mwiza murakoze cyane Rose mwiza Ekora turakoze kuntera gatoba. Eh nishimye cyane kukwakira. Murakoze cyane. Nange nishimye. Nishimye cyane kwakira Clarisse umugore mwiza cyane tujye kuganira kandi w'umuhanga ndabizi ko turi buze kuza kumwungukiraho. Uvuga yiturije cyane ariko kandi akakubwira inkuru kumva ni nziza. Zikuzimara. Uzi kubara inkuru ariko tuje adafite urusaku rwinshi cyane. Clarisse, umeze neza, Kigali gufashe neza. Nziza. Yabaye nziza cyane. Waherukaga hameze uku ubitandukanira. Cyane, ni burayi. Sinundi buri burayi, nubwo ntarahagera si hameze nk'hano. Ubonye ikicyo kiri imihanda hejuru. Umva, turanyura hejuru tukama. Nta muntu udukira. Ejo navuye ahantu ntashye ndayoba ndayoba kubera impinduka ni ukuri uko nyine nahasize siko nahasanze ubwo nta nshaka ya nzira nanyuragamo urayibura murundura iyo niyo Kigali yacu izaza urabyuka mu gitondo uko wahasize ejo nuba ariko uhasanga uyu munsi nta cyondo mbese wava hanze ukagenduka turyama n'agakweto cyane agakweto kuko wagatwaye ni kukagarura ngibyo iyo niyo Kigali aha kare twese dutangiriraho aho naho abandi bantu twari turi kumwe ariko reka duhe amahirwe umuntu kubonye ku nshuro ya mbere mu mwibwire murakoze amazina yanjye nitwa Mizerwa Mukanya na Clarisse yego ndubatse yego sibyo sobwo ntuye mu gihugu cya Kenya Nairobi yego ariko narabasuye muri iyi minsi naje kureba aho murabyumva ukuntu turi abantu bakomeye abantu kuri Host TV show turabashimiye ukuntu bisa nitera ubutomo nibyo pe yego utuye mu gihugu cya Kenya waje mu Rwanda wari umaze igihe kingana iki utagera inaha
imyaka 5 igiye kugera imyaka 5 ni myinshi myinshi ni myinshi imyaka 5 icyo nzi cyo byo hari ibintu byinshi basanze byarahindutse cyane cyane nishimiye rero kukwakira nizere yuko abantu bo muri Kenya b'abanyarwanda mujya mukurikira n'ubundi biganiro byo byacu by'amashene yacu wow umva nibyo tubaho ariko rero hariya hariho agaterambere ukuntu amazu yacu yose abafite wifi yego rero ibikwa n'indimi zaho niki ntago dukunda amateleviziyo yabo ubwo ni YouTube niyo Rwanda mu Rwanda tureba ukuntu bihagase aho bigeze mbese imihanda nayibonaga mu mashusho none nageze turabakurikirana cyane yego binyamakuru byinshi bikorera kuri murandasi turabikurikira wow merci beaucoup murakoze turabasuhuje cyane abantu budukurikira muri Kenya yego pe yego no mu bindi bihugu bitandukanye bagenda babitwereka babitubwira ukumva nyine umutima urishimye ukavuga byibuze hari n'abandi bantu bari muri diaspora bakurikira ibintu byacu dukora bakaduha inama z'ibyo twakongeramo z'ibyo twagira gute ni benshi mwese muri abantu beza cyane Imana igihe bahumekere aho rororororo sibyo ndabikurikirana uzaze pe uracyo afite iminsi byinshi ndaje afite nk'ibyumweru bitatu yego ibyumweru bitatu uzaze utwigisha nawe n'izindi recettes zo muri Kenya ubu nta nimwe wamenye ndabizi sibyo mukimo surayizi mukimo n'ubwa mbere mwumvise ni bamurya bate Giveri surayizi nganyumvire ni impungure impungure mbaruzi dutekere izo ni indyo zo muri Kenya nabyaye boga bita sukuma week mbibona mu isoko nkabicaho nkakomeza ariko ntago ngo biba byiza bite bya ku muntu ugira igifu amaside tuzaza duteke sibyo kare urabitwemereye abantu bo kuri Host TV show mwamwumvise yabyemeye yego utuntu twinshi tu pancake uduki yo igo shapa ngagura zinyibukije nduzi kore nishimye rero kukwakira nishimye kandi ko tuzanatekana nzakwigisha bimwe nawe utwigisha ibindi ku buryo uwo munsi mbese tuzigama amaresete atandukanye mwabyumvise turabibasezeranyije Clarisse yabitwemereye ibyumweru bitatu urabwo azaburamo umunsi umwe wo kugira ngo aze atwigishe uyu munsi rero ntabwo tugiye kuganira ku guteka ku byo guteka cyangwa ku biki tugiye kuganira ku yindi sije ufiteho nawe experience ariko tujye kuganira nyine muri rusange ukagenda udusangizamo nawe na experience yawe muri iyi minsi cyangwa se no mu minsi yashize no mu myaka yashize dukunda kubona nyine ibibazo by'abana b'abakobwa baterwa inda bakiri batoya bakiri mu mashuri rimwe na rimwe amashuri agaciye bakayacikiriza ababyeyi bakabatererana bamwe bakabafasha abandi mbese habamo intambara nyinshi cyane ku mwana watewe inda akiri umwana nyine wa mugani wundi koko nyine nkuko bivugwa akiri umwana kuno umwana watewe inda yitewe nyine igihe kitaragera cyo kugira ngo abe umubyeyi kira kintu wowe ukibona gute cyangwa iyo wumvise umuntu umwana w'umukobwa atewe inda hanyuma agatereranwa tukamucira urubanza tukamutera amabuye tugakora ibi nibi wo bibona gute urakoze ukuntu mbibona hari igihe njye ku akenshi uko mbifata ni nka accident bifata nk'impanuka yego nk'impanuka iba utateguye ku mwana nurengeje iyo myaka bavuga y'ubwana nayo ishobora kumuba hari impanuka agatwara iyo nda atabiteguye kubera ko burya nasanze burya iyo umwana w'umukobwa twageze muri twabonye buriya buryo buvuga ko umukobwa wagomba kubyara imana itakubaye hafi ngo ikwirindire yo yonyine iyo mpanuka ushobora kuyigwamo yego ati kuki kubera ko hari imyaka tugeramo abantu bize mu education
bari bubyumve neza kubara ko bagenda biga master umwana akiri urusoro ama step yose umwana ugeze muri adolescence abafite urukundo ruririye homa urukundo nyarwo nyarwo rutabeshya rumeze neza rero kubakobwa turabanyanege nkeye turabanyanege nkeya kandi turashukika abahanga no bavuga ngo abagore ni nzabya zoroshye ziroroshye pe nibyo turashukika utuntu twose twiza pfa kutweretse ubwiza tubifata ko ari byo nibyo unagwa wumva ko ari umuntu ubeshye yego none ugeze muri ya myaka kwa rwa rukundo ruba rukuruta rukurusha uburemere reka ariko mbivuga wenda hari birugumvikana birugumvikane rukurusha uburemere ntushobora guhiramo na ya mpanuka yego urukundo ruka kwibagiza ibintu byose n'uburyo kibwo kwirinda ukabona ko umuntu agukunda pe ukabuhuye na ya mpanuka njye mbifata rero nk'impanuka ko bifata nk'impanuka bifata nk'impanuka impanuka uzi ko n'ibyo uganira n'umudamu ubatse akubwira ati umwana mutwise ku mpanuka kandi ari mukuru ari mu rugo ari mu njye mbifata nk'impanuka mbese ku mwana byabayeho mukobwa kuri wowe ntabwo yaciye nk'amabere ni impanuka pe ni impanuka yego ariko nanone bifata nk'impanuka mw'ubu buryo yego ni impamvu ki uyu mwana bigenze gutya yego ese ni impamvu ze bwite kuko nanone abanyarwanda bajya bavuga ngo umwana arivukira hagiye nshobora kubyara umwana pe nkakora ibyo nshoboye byose ariko akanga kananira yego yego sibyo ako kandi n'igihe mbyara umwana simenye uko ngomba kumutwara no kumurera yego kugira ngo abashe no kumufasha no gutambuka muri muri byo bihe rero hari igihe bishobora kuba ari impanuka iturutse ku mwana yego mu myitwarire yiwe cyangwa se iturutse ku buryo kinamureze aha no kuvuga bishobora kuba ari ibyago biturutse kuri uwo mwana ku giti cyo biturutse ku myitwarire ye cyangwa se bikagenda ko umubyeyi yaba yaramureze yego okay ah biratangira kugenda biza no kuvuga ngo umwana ashaka gutwara inda atari wubwe ubyikururiye bitewe n'ubuzima bw'abayemo iwabo mu rugo iwabo ubwo birareba ababyeyi cyangwa se bikareba bikaba nyine kwa kundi ari wowe umwana nyine udashobotse w'ikirara ku buryo urwo rukundo nyine wananiwe kurukontrola bigatuma utamenye iyo ibyo ugomba gukora n'ibyo utagomba gukora none se Clary wenda aha ngaha turimo turabivugaho muri rusange navuze ngo biraza kuza kuvana na experience yawe tujye kubifatanya tujye kumera nk'aho bidusangizamo wowe nk'urugendo rwawe kuko nawe icyo gice wakinyuzemo yego byagenze gute igice rero cy'urwo ubwo rukundo rw'ubushagarira haba harimo utunyugunyugu mu mubiri ubundi reka nkubwireho iyo umuntu agize imyaka 15 yego ari hari n'abagira 14 bagatangira kuvumbuka bakaba ibikumi cyane umuntu agize imyaka 15 rero urabona n'ubundi muri secondaire baba kwandikira utubaruwa si byo baba kwandikira utubaruwa ahubwo iyo uri aho nta muhungu kwandikira akabaruwa ugira ikibazo wanarira nsagute ndivubi kinde na muntu mbwira gutya ubyibazaho ndakubwira mu myaka njyewe 15 nakuze ahanini nakuze mbana na mama cyane nkura mbana na mama cyane rero mama ari umukristo katolike n'ubu niwe cyane antoza inzira ya gikristo nagendaga meze gutya usiko ni umutware wanjye ajya mbwira ngo byanze kumvamo ngo ngenda nk'ababikira batubwiraga ko ababikira ari bo bantu ba mbere batagatifu babaho abakobwa nyine batakoze icyaha bameze neza rero tukiga kugenda nkabo urabona mu kiliziya bagenda bifashe gutya rero nari umwana witonze ngenda nk'ababikira nzi ko nzaba na mansera pe noneho njye muri garidiyene nize mu kigo cy'ababikira noneho mu kigo cy'ababikira nkajya mbwira mama nzaba mubikira hakajya haza abantu ababikira bavuye mu Butaliyani kudusura nga mama nzakuriza indege nkujyane mu Butaliyani narabaye mubikira nzi ko nzaba mansera ariko ya myaka 15 igeze
ibyo babikirishira ku ruhande reka da urukundo ahubwo se 15 yarageze nkanyandikiye akabaru wa kambere ngo umva ndi inkumi ntangira kujya ntera gapasi ndabyuka mu gatandatu primaire nateraga n'agapuderi So najyaga ntakujya kurya nkagaruka nkagaruka kurya saa sita nkoga nkoga nkakuba ya boda boda yanjye yasaga icyatsi sinjye nibagira nkagaruka nabigaye boda boda sha ndabasuhuje mwese icyatsi nkayizana isa neza akavumbi n'ubunzi kugenda mu cyondo no mu ivumbi kurya Icyondo nivumbi nzi kubigendamo neza. Sha nuko iyo myaka rero banyandikiye bwa mbere numva nabayaga. Ako nkajya sinzi niba ariko nakuze ndi umukobwa njyenyine mbana na mama nkumva ndi mukuru nkumva sinshaka gukundana n'utwana. Yego. Ushaka abantu bakuruta. Nuko ndatsinze mu wa gatandatu primaire ngiye mu wa mbere secondaire. Ngeze mu wa mbere rero mbigiswa. Kandi naratsinze bigiswa kubera n'ubuzima bw'iwacu ariko numva ndababaye ariko nanone si ubuzima n'ubuzima bw'iwacu umwana iyo akijya muri secondaire ho agira ngo ni nka bimwe byo muri primaire ntabwo imyigire yo muri secondaire ubimeze kimwe nka muri primaire mwabana mwiga mu wa gatandatu ibimeze kimwe ho urabona muri primaire aka gripe mama kangane baze kuza kunyihanganira nuko murabona mu wa gatandatu muri primaire abenshi dufatira ku kibaho yego ariko muri secondaire usaba kwiga kwiga umwarimu ajya mu ndaza undaza arasobanura ntubyumve imino agasaha kamwe ntabwo agusobanura isomo ngo ubyo bisaba kwiga ugiye ruga ukagenda ugiye mushya kigare cyo muri primaire bikagucanga Hazamo shimi na biology. Kagira ni este ye. Reka da nuko mbigiswe. Nagira. Ba ubwo sikore naho di nari ngiye kuba wa nyuma. Nkurikirwa n'umuntu umwe. We ntubimbwiye. Nkurikirwa n'umuntu umwe. Ugeze mu hambere. Mu hambere. Yo. Kanaratsinze. Nasinze ndi wa 12 mu karere. Yo kacicukiro uribaza wari umuhanga nari umuhanga cyane yego nuko abana twiganye muri primaire babizi butera rero ajya gahemba abanyeshuri nta munsi ntahembwaga yego ku mwaka wa mu bana babaye abambere nuko rero singeze muri secondaire birancanze impaye nka rero birancanze n'ubutesi niki ubwo mba mbaye wanyu umwaka nkukirwa n'umuntu umwe ariko numva ndababaye ariko ubwo nibwo mbabaye nagize experience y'uburyo kingomba kwiga muri secondaire nsaba iwacu ko bansibiza data ati wo kavuna umuheto we aya mafaranga azava yo kwiga mu mwaka umwe umwaka umwe inshuro ebyiri nishyura amafaranga inshuro ebyiri mu mwaka umwe ntabwo bibaho urivemo niba utagiye muri nayini cyangwa ngo ugire ubivemo papa rwose nzihangana rwose nzagerageza rero iki gihembwe nzabikora abantu b'iwacu muri kazi nta nubwo bazi ko nize nayini ndabivuze n'ubuhamya ni testimony sha mama arareba ati koko abana watsinze ujya kwigana nabo ati genda ujye ku kibuye kwa mama hari umusaza wawe kwa nyoko wanyu nawe ariga mwigana yego ujye ufasha na mama uturimo
maze ndore aye umwana uvuye Kigali gusa agiye mu cyaha muri muri vacances basi bo muri katse bagire ngo uve muri secondaire haya ntantwara akadobo nakamatera arya kamatera twakagumishaga ku ishuri ah twakagumishaga ku ishuri yego njya gutangira umwaka wa kabiri narakajyanya kamatera nakadobo ni vari kukibuye mucyaro kandi ugiye muri 9 ngiye muri 9 cyanjayo we jayo ndize ariko nishimye ubona umwana ugiye mu cyaro kwikorera ibishingwe kujya kuragira inka uva ku ishuri uzuragira inka kurya ibyo bijumba bya buri munsi yo mu cyaro cyakora haranyigishije ni heza umenya imirimo umenya gukora ukamenya utuntu twose ibiro by'ubutese ukabisigaho ngaho kuko barakora abana biriya barakora kandi ukabona barakurusha ehwa ukabona ererere barakurusha se kubera iki ugakora nawe kuko twaga tuniharika nkanye gukora kamakarima nkahingamo nk'amateke kandi ubwo guhingamo muragurizanya kujya guhingira mugenzi wawe nakaza kuguhingira kandi ugomba kujya kwiga yego aha n'ukuri byaramfashije nakuye mu bwenge bwinshi yego bankubitaneyo rero n'umukunzi ya myaka 15 nuko kubona umuntu mukuru yego ambwira ngo ndagukunda umureba kuva ibintu birakwirukanka mu mubiri waramukubitaga amaso ubwo wabuka kwije niho nahuriye n'umukuru umuhungu mukuru yari mukuru kuri njyewe urumva yandushaga imyaka myinshi yandushaga imyaka igeze mu 9 urumva yari mukuru numva mbaye mukuru kuba umuntu ambwiye ari mukuru ngo arankunda numva nanjye ndi mukuru numva mbaye mukuru ngo ngiye mu munyenga w'urukundo urukundo nkumva ntambeshya ni iki turakundanya ako naramukunze ro naramukunze we ndamukunda koko urabukunda koko nayimukundira si ubu nabikubwira gute kereka ubu utarageze imyaka 15 ngo ajye muri umuntu bakundana no muntu udashaka kumva kino kintu ndakumva njyewe ndamukunda sha nawe ariko yarankundaga twajyaga kundeba tukambuka imigezi hari imigezi aho iwacu mu gihe ni mu cyaro cyane habaga imigezi myinshi nkajya tuyambuka kampeka kanyambutsa yo mbega urukundo rwari none wari mukuru ari byiza we nkajya nirata no ku bandi bana kuko njyewe mfite umuntu kameha mukuru yo ubwo arankunze ndamukunze bigiye aho ngeze mu wa gatatu urumva banjyanye mu wa kabiri gusa ndiga mba umuhanga nawe yarankunda akajya ambwira igigigiga mba umuhanga mu wa gatatu mba mucomekanye n'undi mukobwa ariko wari ufite imico mibi ngo ajya ngo mu bigo by'abasirikare ni wa mukunzi wanjye biramubabaza yo agira ngo nawe ujyayo ujya mu basirikare aza kuntumira nyine turi kundanira halo bwa mbere turi kundanira ubwo urukundo noneho rubiba rubaye fire burning twari ndahigenze urukundo ruba rubaye fire burning biracika noneho abona sindi kirara abona ndakana kejo niki rwose baranambeshye yarabikubwiye ariko ubwo ati narinzi ko urikira baranshutse bambwira gutya na gutya rwose mbabarira rwose mbabarira kuva ubu anansezanya ko ngiye kwiga nkiga neza nkarangiza nkaba umugore we akankorera ubukwe none ukumva iryo niga nshyizeho umwete rero sasa ko nzahita nkora ubukwe numvaga nshaka ubukwe ho none n'umuntu wakunze gutyo sha yego nikundaniye bwa mbere ubwo rero ngiye aho turi kundaniye pe ndangije ndatsinze tronko bampaye ibyo ntashaka bampaye konti abiri ntibanjyanye aho hantu kibiye kandi haba imbeho abantu bize zarambura barahazi haba imbeho ya hatari mva simbishaka mbikojeje papa papa ati o gatsindwa we urusha leta ubwenge
urusha leta ubwenge nibwo tarategura ikigo leta guhaye ibyo ibona bihwanye n'ubwenge ufite ndere kubyanga uri kubyanga ushinje kuvuba nona nkubone cyakwiga papa yagushije n'ishyamba rwose yo ariko mama akaba ari umuntu unyumva ndabwira nti mama rwose bira bintu nge ninabyiga nzongera mbumuso nako nafite utunota twiza na wa muntu aramfasha wa musheri ndabimubwira ambwira ati gira mama bigenze gushya nawe ngeko naho tayeba bampindurira ikigo ubwo nahise mikimwe mwabantu ubwarimu nange ndabivuze kuri kubitetse mu mureti ndagira ubwo nahisemo titisi misemotitisi ubwo misemotitisi barayimwe ariko papa akaba yaranyohereje ariko ibyumweru bibiri yewe kibiye kane ya mbere nziza amafaranga irayasubiza yahise yatransfera ku kigo bampaye ngo mama ashaka agatike ngizaza kwiga izaza nkikundana na wa muntu wanjye rwa rukundo rw'ikigo nta wundi muntu nzi mwizubaho ntawe kuko nyine urumva ni nkaho nari ni kwengaje harya engagement kwera yarambwiye ko nzaba umugore we ni nkaho yari yakwambitse impeta mu mutwe yego nta wundi musore ushobora kureba sha ubwo nagiye muhungu ndamukunze ko byimaze nta n'ikintu yampaga hari abantu bamwe bavuga ngo umwana ngo arashukwa ngo nibitunu bamuhaye hari n'abavuga ngo utubombo amandazi ngo amwira amandazi nge nta n'ijana nta na mitwe n'agatelefone ni mama wakanguriye natsinze muri expo uri kumva nta n'ijana nta n'iki sha umuhungu ndamukunze koko byimazeyo singeze mu wa kane secondaire urumva natsinze ndagiye kwiga TTC zaza mu wa kane segonderi mu rugo nyine hakajya haba utuntu tudasobanutse nyine ukuntu ubuzima ntibuhagaze neza udukimbirane twato na hato ariko bukaba intamenya nari ndi umwana njye mukuru wacu nari ndi umwana ababyeyi banjye barakuze mama nawe ntasobanukirwa igitero utwo tuntu nanjye nje kubisobanukirwa nyuma igitero utwo tuntu noneho urumva nk'umwana iyo uri muri adolescent uba ushaka kuba independent ushaka kwigenga ufite conflit n'ababyeyi kabisa uba ufite conflit nawe ibyo maze kubona n'umukunzi numvaga ntacyo banavuze noneho nabona n'ibyo bindi ariko nkabafata nk'abasazi se mwebwe ibyanyu so rero kubera n'igihunga ababyeyi baba bafite hari igihe bakabya yego hari igihe bakabya bakagira igihunga bagakabya cyane nk'ubwo bakadutera ubwoba yego so rero ababyeyi banjye bangiriye igihunga reka mbyitegure kuko ari umukobwa mukuru umwe yego umwe ndi umwana umwe iwacu turi babiri umwana umwishya ni muto ni agahungu k'imyaka 12 umva ni gato yego kandi urabona ndi mukuru umukunda ari cyane ni gato ndi muto ariko si cyane urumva uwo mwana murusha imyaka myinshi hafi cumi n'irindwi urumva ni myinshi ni nk'aho wari mbese bakabyaye bagufitiye bamfitiye igihunga mukobwa ni uko sha ubwo bangirira igihunga gikabije reka nkite igihunga nubwo utwo dukomfuri twarimo twabo ariko n'intamenya yego ntago byari bibi n'intamenya bakagira nyine udukonfirima papa yisomeraga ku kantu ntabyumvikaneho na mama so rero urabona hari igihe inzoga uzinywa zikakoresha ibyo utagomba gukora cyane nuko rimwe nza kujya mu baturanyi habagamo abasore noneho njya kubatira chargeri yanjye nayibuze nafite utumeshi tw'uturasta ndangije nsohoka ndi kudufunga babibonye nsohotse ntaka ntabwo uri mu bibi ngo usohoke abantu bari hanze bicaye hanze bagira ngo mvuye gukora ibishitane reka tubyite ibishitane niko bakibyita ntabwo mbizi aya batubwira ngo ni ibishitane batubwira ngo ni ibishitane imana irabyanga
nibishitare ariko nubundi yatwe abana batoyi bagira ngo nibishita yo bararakara aneho igihunga nakana kabo ntibaza kumbwira nje bajya gutuka hahandi mvuye babasore yego barabatuka barabatukuza we barabatutse cyane abasore barababara babaye kumugora baje neza barabana beza umwe niwe warurimo aza rwose yitonze ati nge ndabashaka tuganire nababaye mwantutse mungira imbwa munyita imbwa yo kandi ngewe rwose mwakabaye mumpana sindi umwana wanyu mwakabaye muhana umukobwa wanyu waje mu nzi wanyu mukamuhana mukamubwira ntagomba kugenda ntagomba kugenda ntagomba kwitwara papa rero yari anagasoni iyi nta soni uraza kunsuzuguza aba bagabo bawe papa rwose si abagabo banjye singiye kuvuga turanavugiramo nta soni mba ndiye nge narakubise iryo joro nakwitwa nasuzuguye nasuzuguje wagiye mu basore n'izi imico mibi kandi pe nakundaga undi gusa wagiye kwitera agasharije shabara ba mbega sinzi ukuntu nakubwira barankubita sha barankubita n'urumva n'umujinya barasunika barasohora basohoye nanjye rero nafungaga umutwe numva baranyanga yego numvishe abanyanga nanjye nigira akaganga nyine nguma aho hanze nza gutekereza umwana twiganye wibana w'umukobwa n'imfubyi ndamuhamagara ndanamushimira ndanamukumbiye wa utajya kumbuga nuko ndamuhamagara niwacu banyirukanye nuko navuze kandi umva ubwo wenda bari bari kumpana yego barampanaga genda inyo yo kuvuga ati uburyo yisubiraho ubwo nubwo banshyize aho hanze ntekereza ko batari kurigisinzira yego iyo uhaguma iyo uharare bakaryama ngo basinzi bari nko kuza bakambwira ati ngahinjira wacyohe wacyo ntaziwe niko bari ntabwo umubyeyi yata umwana hanze reka tubivuge gutyo nuko ndangije rero ndigendera nyine kwa wa mukobwa nanjye nkihagera umushera barahamagaye ati vakanse se kugiye kurangira ntakubonye mukunzi urumvuga icyo gihe nari ndi ruririri kabisa ntawumbwira ngo urajya he ahubwo se nti nonaha ndahari njye yararangiye utarama ndahari rwose tubonane mba ndagiye urumva ubwo nabaye nonaho neruye nabaye ikirara mfite agahinda k'iwacu banyirukanye yego njyewe nubwo sinafasha ko ari igihano warya abantu bahana ukagira ngo si akaba ariyo mpamvu ngira ababyeyi twige guhana hari negative punishment na positive punishment twige ukuntu duhana abana hari igihe uhana umwana uzi ngo uri kumuhana ariko uri kumuteza ibibazo nibyo twige guhana abana tumenye ngo abana tubahana gute abana barakosa pe n'ibinyamafuti bikagutesha umutwe kumva mbese birakurenze ariko twige kubahana nibyo ese umwana niba mubyaye uramuzi ameze gute iki nshobora kumuhanisha akajya ku murongo ubwo ngewe ibyo bihano bampaye byabaye negative kubera ko byamviriyemo ingaruka yego bampaye ibyo bihano rero ni ubwo umukunzi ahamagaye indege biragurutse indege biragurutse n'igitarama ngoba mu kabwibwe kajoro turagenda n'isoni nyinshi nuko nijoro ariko nawe rero nawe yambere hari na mukuru kuri njye ariko se hano ari umukunzi yari kuvuga ati iri joro uri kuzaza ejo ku manywa byibuze nta gutwara muri icyo gicuku ariko nanjye nari ishyano urumva nari mfite ikibazo n'iki nireka nze ngiye nonaha rwose nkubwire nazi ko ngiye kurega ujye kurega ababyeyi kwa sheri ariko ibintu tunyuramo imana yonyine niturengera nuko ndagiye ubwo tubanye nawe reka iminsi ine yose ababyeyi batazi ahantu uri mama mpamagara simwita kandi niwe wanguriye agatelefone mana undi bazi ukuntu yari yarahangayitse akana ke yabanye nako akaruhana nako sha
mama yego wenda ubona namushimishije ameze neza ko njya mbishyuza inyuma mbana namubabaje namubabaje pe yari fite utwo tuntu twe twaho ngaho nange mbanteje biteza mbibazo byawe cyaro nibihano bibi naya nya rwego rwasajije umuntu hano kwaragurumanagaho nzi ko nabikubwira ngo byumve ndabyumva aho umure uvunika nta myaka ya 10 n'ingahe ababyeyi bakwiriye kuba hafi abana babo muri iyo myaka ku kigero ntazi uko kingana kandi neza kubasengera kubaganiriza neza umubyeyi yiyoroheje Japan ibintu byo kuzana amategeko n'amabwiriza bikomeye kuko iyo bizanyemo aho ngaho nibyo bibuza kuza kumera nk'ibyo yewe abantu bangu uri kumusuzuga nawe ngaba yakuze abayumva yakuze none ntanye mfite igitekerezo ngaho nawe bazi ubwo nagize igitekerezo cyo kujya kubana n'umusore myaka 10 n'inga harya ubwo oya yari maze kwegereje uruda twakundanye afite 15 yamaze kuba 17 kuko siko ari ibyo ngo mwari muramaranye igihe cyane umugabo cyane bana wa no anjije sha iyo minsi ne nyine ivamo urubuto hallo ubwo urumva niba mwi protege umunsi wa mbere umunsi wa kabiri umusore ntabwo mwamaranye cyumweru mukipe protege pe hari ababikora ariko hari abo bigoye kubona babikora ni amahirwe Imana ibaha umugisha ariko byaratugoye yego iminsi ne byaratugoye birangira ducitswe gusa iyo si impanuka urubuto ruba rurinjira sha urubuto nyine rurinjira ku myaka ya 17 ugeze mu wa gatanu mu wa kane mu wa kane ubwo nandi muri grand vacances yo mu wa kane uzajya mu wa gatanu ruba rurinjiye sinabimenya sinzi ibyo ari byo nubwo twabyigaga ariko bura ntabwo abitwishaga neza ahubwo murabaga byumva sinabimenya ngira utumenyetso tumwe na tumwe tuncanga tumeze nk'uburwayi negera inshuti zirambwa ati atubwora numva sinyuzwe nengera ya nshuti yanjye yandi nahungiyeho nayo yari yarabyaye inkorera test isanga karabimye nuko twanavuze ako kajabo mise nkibo ndiko mwarivuze ngo karabimye dusanga karabimyeho ayuwe nuko yo dusanze karabimye rero ariko sinagira igihunga sinze ngira igihunga kuko ndi abantu bapanika rekada nari ndi mu rukundo ariko babwira urukundo numvaga yo ari amahoro masa ngiye kwibanira n'umuntu nkunda iwacu ntabwo bazongera kuvuza induru mpari numvaga nyine ubwo kabimye ubonye impamvu nayo ifatika yo kwigendera kwisangira fiance nuko karabimasha ubwo aho twaba turi kuvuga experience nagize mu kubyara yego impamvu niyo ngiyo ubwo mba ndatwise ubwo mbanye nuno ubwo mbaye aho n'inda ngize nk'ibyumweru binga bitatu yego nibwo nyine nanzuye ko ntwite n'umuhungu ndayamubwira muhungu ati jya kwiga ujya kwiga mbe ngushakira ishuri hafi yanjye uzaze tubane wige utwite ati ho hemerera abantu batwite cyo numva umutware n'umutware turakagira imana n'amafaranga ubwo mba ndagiye kwiga urumva ababyeyi ni bakuru baba babikeka ariko ntibabyerure yego nari mfite inshuti yanjye twigana mbere yari inshuti yanjye pe ubwo iwabo yari Nyaruguru mbere y'uko ajya kwiga abanzaga kuza mu rugo akamara nk'iminsi itatu ubwo wenda naramuhamaga namubwira ati nasanze karabine urajijisha igihe cyo gukura kotegisi ntitwazigura yerekana ize ko naziguze mbese nye ariko mama arabike njya kwiga birananira aho akawunga igitoki nariye urusenda rugeze aho narwo rurananira nyamasha kumera ibiryo biranga burundu gusinzira mu ishuri narasinzira ariko uriya mwana yaransinzirije we nasinzira nkajya nakwepa nkajya kuryama inyuma y'amadotwari yanabye mwana wanjye muri batisima ati uyu musinziro wawe numva yagize bakuru be batwise ati uwo musinziro wawe biti nganireka karabyimye
Okay. Sha anyitaho ntigiza ntuka ntigiza ntungabanya. Gucira rubanza kugira gutera. Oya pe ya mbere umwana mwiza. Ambwira ati none se wabibwiye ni grace nti. Turamukura. Ati none se ni runaka. Niye ntirunini runaka ko bari bamuzi bose. Ati yo. Ati rero nyine tuzajya wihangana ngire ngo iki gihembwe kirangire batazakwirukana bagupakije imodoka akagusubiza iwanyu ushire watwitaga bataga gusubiza iwanyu mu modoka muri pickup y'ikigo ikigo bakakwigereza mu rugo nibyo nibyenda byawe nibimatera n'ibiki byose ayiwe ubapadiriza ako kandi nkumva sinjaka icyo gisebo karitse yose babuvuga ati kwa runaka wa mwana wabo wari umeze utya ati nawe yabaye uko cyo nuko ako birananira bibwira wa mugabo ati yizire mba ndatorotse ishuri mba ndayisangiye umugabo ariko ukigira mu wa gatanu ngosha mu gihembwe cya mbere hagati banisangiye umugabo tuba turibaniye mama ntabyazi ako mama nkamukunda cyane nubwo twe twabaye ariko nabonaga ko atari we ari umusaza wabikoze kandi nawe siwe n'agacupa ndangije rero ubwo yo ubwo singeze ku mugabo nyine ubwo mbaye umugore ariko wambara nyine utujipo umwana umugore w'umwana umugore imyaka 17 kwaba ari umugore nari gato cyane nari gato cyane mfite ibiro bike pe uyu naganjya no ku gipimo kunda bakagira ikibazo nahoraga ku binini byongera amaraso bakambwira ati ufite uturaso duke kandi uratwite situzaho uyu mwana uko bizagenda bakavuga ati nitunakubaga ushobora kuva mpaka yego nuko kubera uturaso duke nuko ariko imana yarandengeye mbana n'uwo mugabo turabana mu bihe bya mbere bimeze neza nishimye ukwezi gushize numva ntago nabaho ntabwiye mama sinari kubaho ngenye buryo ufite umubyeyi sha niyo yameze gute hari utuntu bumubwiye cyane numva sinabaho ngenye ndamuhamagara ako rero yarabimenye nkimuhamagara yahise aturika ararira anyumvishe gusa yahise aturika arara turihe ati ni ku ishuri imbeshya ku ishuri hehe ko bakubuze mana ndikwibaze ndamugama ndi muhanga ati kwa runaka bari bamuzi mwana wanjye karari uratwite arongera nararira birenze arambabaje nongera wenyine nari nzi kuzankiza uzajya uti humura manza gukiza n'ubundi wenyine muri mu mutima ariko se urare nanjye ariko biranga ndarira ni iki ariko nta kundi kuba noneho ntakoze ubukwe nibuke basize ndamusengeje kuba mansera noneho mansera biva sinkoze n'akamariyaje byibuze byose zero gusa nyine mama ararira arihanagura nanjye ndihanagura ubuzima burakomeza afata umwana we neza utwite adahungabana katangira kumbwira utwo nzajyana ijya nicyo kiza cy'ababyeyi ba mama bwageze rero nuko no kutamenya kwitaho ngo nijye nabaga njyanye n'ubwo muntu yakoraga kure ansigaho igitarama akajya ajya mu kazi ntangira gushishuka kubera amavitamine makeya inda yanjye itangira gushumbwa se ma iyo umuntu atwite ashishuka inda atereka reka ati ujye uyasigaho agakontori unarya ibi n'ibi n'ibi atangira kubwa atangira kumubaza utwo abagore batwite ni sha nuko nyuma yaho ariko umuntu aza kumpinduka arampinduka y'amezi abanza cyakora ku mezi atanu kugera ku mezi atanu byari bimeze sawa twagiye no mu rugo iwanyu mfite inda y'amezi atanu kwirega kwerekana umuntu tubana tujyeho turi babiri twenyine yego nabo twabwiye ntagera abandi bantu batumira ni ukumwereka nyine ko abyemera gusa yego
tujyayo baratwakira baranishima pe baratwakira barishima ubona nyine ku mwana atari wenyine ari kumwe n'umuntu ako tuvuye hashize amezi abiri cyego umuntu atanya kumbwira ati se ati ikintu kigora yambwiye ijambo ati ikintu kigora nano kumenya ko ari we wateye inda cyo taje ndavuga he Ha nubwo se ugushatse kuvuga ko ngo nyine ngo biragorana kumenya ko ari cyane ariko numvishe ni mu mahanga nibapima bagapima ntibwo ngareba uko bigenza ugenda bagapima bakamenya nyirawe nyirawe nta mwanya mfite umuntu ntaneshe n'umuntu ako iryo jambo rirankorogoshora nari ngize gutyo nihagara ariko ndaritekereza Undi bantu bazi kwihangana cyane nditekerezaho ndihangana tubana gutyo mbiri mbiri yari yigize kumpa gashora nabwo nkaheshejwe n'umudamu twari duturanye ndacuruza udufaranga tumara tunyaka atumuha kugera hanambira naya mwima akambira ati waje hano uzanye iki nyoro nigeze kumubwira ngo buse koko zayakubyara nta gatenge Cum am avândi baguzo tu tenge, va te înțelege dacă muri secundări, nu cona chinera, ai umezios. Și acolo ar trebui să te gătești zmiul de la baguza ca canzu, ca marinier, cu cuja număr, acu cam. Jaco. Gurana când îi gătește na gahisha, zâmbar am făcut cum jar, ari condam gani coco, hanga tenge. Ai îi tenge ciguranga, atam gari, ce nu vașește mai mica care vom bunani, go ngo njewe ngo nambara ipantaro y'ibihumbi bibiri wari ngo ujye kwambara igitenge cy'ibihumbi umunani ngo mama ngo ajya agura igitenge cy'igihumbi uzajya ndubaze cy'igihumbi ibi bitenge bya London bya 2005 byari bitaraza igitenge cy'igihumbi ndagishaka ndakibura uze kuvuga wanga yose ushakisha igitenge cy'igihumbi ndakibura ndambwana igitenge cy'igihumbi nta kibaho kuzambarira rero ngo ngiyo myenda ufite ngo nese siyo wazanye hano ubwo namubwiye numva numvaga nashakaga kuba umuntu mukuru yego numva nshaka kuba umuntu mukuru nje ndambwira nti njyewe rero nshaka gusuka udusatsi nguzo ngo kugusuka nangahe cyari namaki ibidodora ibidodo ntabwo byahendaga bya nimba byari igihumbi menye ari muri zo quartier pe ubudodo bwa senkani bubiri ubwo kabijana igihumbi n'ijana nkagusu wazogoshe yego yesu wazogoshe ugatera gakanda yego Clarisse nterekanta noneho n'urwandiko Amafuta mafuta narisigaga barashize. Niyo natanya kumenyera ko yahinduye. Yego. Asama ndatuvuta nisigaga. Nibagiye tuzina twa two kandi shana natwibukaga. Kwa Suzana. Oh, twari utwa karoti. Eh. Igikakarubamba. Twaguraga amagi. Eh. 500 hari. Eh. Simbimubwiye. Yego. Simbimubwiye ati nisiga bazarine ya tesa. Ujye wisiga iriya tuyisigane amafaranga sinayabona none se koko mu by'ukuri ntayabaga afite njyewe ntago mbizi buriya rero n'umuntu mubona nyine ntakubwiza ukuri akubwira ati utwo nabonye n'utu yego reka tudusaranganye gutya ubuzi ko wenda ari harahaguhisha yego nangiza nkamubwira nti none se ntiyanyerekaga kandi nkabanzi ko ajya ku kazi ahembwa ahembwa aho aho mvuga ngo ntayafite ni gutiye kuti pe noneho namwase n'igishoro arayama ntakiwe n'uwo mubyeyi arayama ubwo surumva nawe kuvuga ngo nta mafaranga afite yarayafite wenda atari menshi ariko yaradufite tudukya cyane wenda naduspending aho mu mashuri n'iki ariko bitavuze ko yari kungenza aricyo yego yari no kumbwira ati rero ndi umukene umukene reka tubeho gutya nimba ari ako kajumba ujye ukabona kandi ushaka igitenge cy'ibihumbi umunani genda ugura ibipande bibiri by'ibihumbi bine cyangwa ubwo ni bitandatu mbese mukajya inama nibyo
huko nisengeye gitenge 2008 kandi nubwa mbere nange kwambara igitenge kandi nkumva ngo icyamacye ni 2008 sina namwatse baze ya 25 umunane nge numvaga ari duke nakutari wagize abadamu duturanye bajinjira ibitenge byiza nongeye none banyitaga mugene mugene utagira igitenge shano nuko rero ubwo muri ayo mezi nuko yambwiye gutyo numva numva harimo akantu tangiye kunyereka utwo dujeste twose numva harimo akantu naye amafaranga nacuruje yose yarashize twarayamaze numva harimo akantu aza kumi 10,000 ngo akiriye amafaranga rero kugenda ujye kubyarira iwanyu indi ifite ameza angahe igeze mu menyo mfite akada ku buryo undeba ukangirimo umuntu mutoya akadakatsongwe nagendaga abantu bakampunga nyambyeye n'umwana munini 400 ego yari munini kandi gato yego maze kubyara kubyara umwana ufite ibiro 58 umva nari gato wari muto noneho bine nabyo ndibyo sagusara nibyo umva nari gato yo ubwo najyaga ku gipimo ntwite umwana nanjye bakadusangana 58 mwembe murimo imyenda nambaye byose umwana muto ari gato nuko sha ubwo umugabo amaje ibyo 10,000 ati nitaho ujye kubyarira iwanyu kakanya se bihindutse gute shari iwanyu sweetheart njya kubyarira iwacu gute ati nyine urabona ntago wabyarira hano nta muntu wakwitaho ari kuri iwanyu niki sinakugurira mituweli se blablabla aje ndamubwira nti rero ntaho ndya ariko burya ntaho ndi burya iwacu se niwo banteye inda ndajya kurushya iwacu banteye inda ntaho ndya ndamuhakane ubu uzaguma rero bwaracyarambwira ngo ubwo niba nanze kujya wacu ngo utwo dufaranga ni ntuzanye tuduhahishe ndabwira ntatwo mfite natumwime nuko kubera umunsi ntongera kujyamo amafaranga yo guhaha ko nanze kujya kubyarira hehe iwacu iwacu sinatwise ngo mpagume naratwise nzaha ndajya kubateza umuruho wo kubyarirayo batarareze inda yanjye nanga kujyayo kandi koko numvaga ntajyayo yego sha nuko ubwo umugabo abona mbaye ibamba akupa bimwe na bimwe nanjye ngumaho ndihangana nabanye neza n'abantu bo mu gipangu bakajya bampa ibiryo nkarya hangira gute igihe cyo kubyara cyageze umugabo yaragiye yaragiye agiye ari kuwa gatatu kuwa kane kuwa gatanu ndaheba telefone ayikuraho ku cyumweru nigira mu birori by'umukobwa twari duturanye wari wabatijwe indya gatoki ndiya sinaryaga inyama ntwite ubwo rero icyo gihe mbona agatoki bakabaza inyama ariko agatoki ko naragakundaga nareka nkuru agatoki inyama nziho ndi ndya gatoki bigeze ninjoro mu ndaranye numva natumbye ndangije ndahamagara sinahamagaye umva narihanganye kuri bahamagara abantu nabyo sibyo ndihangana ayo saa cyenda zigeze z'ijoro biranga numva ugomba nkubise umwanda aho ngaho nuko numva mvuye kuruhukamo gake ariko nkumva ndacyatumbye yego umuntu ntawe uhari ndahamagara nimero ntayo ayo nuko ngumaho gusa abantu twabanye ndanabashimiye bari abana beza nta muntu wajya kujya mu mirimo ye atabanje kureba uko mugeni yaramutse yego haza umudamu wa mbere taba maruwanje maruwanje rwose niba ureba ibiganiro narakubuze ariko uzi ko ari byo narakubuze ndagushaka maruwanje rwose ndamushaka yambayeho kwa muganga ateka agira gute nuko arakomanga ati mugeni bite hapi ntabwo ntiruva mu kanwa bantereye dufunguza munsi y'umuryango aba arafunguye asangayo mbasanga byabaye
ibindi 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 sha nuko arakoropa agira gute atanyuhiriza amazi ati ibi nibimenyeje nise ko ari kare ko bambiye ko nzabyariye niki ati hoya ndambarira jijisha ibiki nibiki bamamagaye mama mama abaraje nawe atari ko ntumva bitagenze gutya na gutya na gutya ngimenyetso yampaye ndabikurikiza twagiye kwa muganga ariko bije nawe yahageze turajyana tugera kwa muganga nyamugabona no telefone nta yiriho ariko kamana naramwibye nimero ziwawe ndazihamaga kazi ubwenge umuruho urigisha nuko mbanda ndamamagaye wabatireka nitwa tuzi ko yarongwe kandi shangi yajyaga mbwira ngo abo barabizi kuko yajyaga giye wabakazana nibiraye kambwa ati dorenye ko kwakoreje ibiraye cyo ukagira ngo koko yagenda yo muri vacances akaba ama tukavugana kumbe ndi inshuti umugore naguru umugore babana kandi muri vacances yageraga akajyayo akamarayo nk'ibyumweru nk'icyumweru akongera akagaruka urumva nyine bari bazi ko n'umwana ugomba kujya iwabo akamarayo minsi yose ariko akaza avuyeyo nyine aje muri ghetto aba amagiye ku ishuri yego mama gatireka ariko ntituzi ko yashatse tuwaye gusa mama bambere abana baza ntibigize abantu uko cyabambire na oya kumbe umunyamuntu yayizeye kwa mukuru w'ikigali sinamagaye mukuru ati ati yari mu rugo ariko ati ntigize atubwira ko bimeze gutya ati yora haraho nari ngiye reka nsubire inyuma njye kumubwira yego aramubwira ngo si kwa mbere nimugwa sindi kwa muganga ndi kubisa yego ukiye kwa kabiri mba bise bisubiyeyo yampaye abadamu aho rero urumva mama ahure muri benshi bamwe bakugiriza inama abandi bakugiriza bakugiriza ati rero bigenda gutya ubwo byasubireyo byagenze gutya rerere waje igihe kitageze rerere baragusubiza mu rugo baragusubiza mu rugo usubireyo kandi nkumva ngomba kuva mu rugo se ndagiye kumara yego mba kuva nzanye umwana wanjye ati rero uririririri waje karerere kwakutesha n'umuntu nuko kubw'amahirwe kubw'amahirwe nyine ubwo urumva abantu baba kugira inama nyinshi bakubwira gutya na gutya n'iki n'iki ubwo ku mugoroba nza kubona numva ibise birongeye biragarutse yego ibise biragarutse ni Imana hari nyine ubwo yahabaye ibise biragarutse duke mbere yuko biza nyamuntu araza kwa kabiri nimugoroba aza azanye n'undi mushuti wiwe mugenzi we anzanye n'umugati wa pe ibaze umubyeyi wagiye kubyara n'ikigati nta gacyayi nta mata nta gakoka nyamana ngo bajyane udukoka mu bise byiruhe nta gakoka yo sha nuko ikigati ndamure uzi jambo yansuhurishije ngarega ngo urahamagara uko wahamagaye se bakumariye iki nubwo rero wimfatanya n'ibihe nibereyemo ibyo ntabwo byo byatuzanya nahamagara ariko nahamagaye ntuje yegora se ngo gasukari bakoherereje ngo bagusuye se ndambwira nti ariko uraje rero nahamagaye byarangiye kandi waje wintesha umutwe rero kandi nicyo nashakaga kabanze nirwanire n'urundi nuko araceceka urumva mama nahita azahita yicaraho ntabwo ari gusakuza ngo anavuge ya nyirabukwe nuko yicayeho nuko mama bugeze aramwohereza ajya mu rugo nza nyine kugira ibisabiza kujya kugaruka abaganga baramfasha nko mu masaha n'igice kwa gatatu saa moya n'igice z'umugoroba n'imvi iyo ndakunona yiriweho we urumva guhera ku wa mbere kwa kabiri kwa gatatu ubwo ni ku cyumweru n'ijoro mukunzi yego twari ku cyumweru n'ijoro ntaramenye ibyo ari byo nzi ngo ni inzoka narwaye natewe n'inyama zo mu bitoki kwa mbere umunsi wose cyangwa kwa kabiri byaratuje hafi umunsi wose byongera ku mugoroba gake kwa kabiri nanone naryamye ndasinzira kwa gatatu rero mu gitondo
byuka rwahanye inkoyo bintu byakobeye sha nuko ubwaho ndikubwira abantu nyine ubuzima nanyuzemo ya experience yo kubyara so ndabyaye ubwo nabyaye kwa gatatu nijoro samaya n'igice byara umwana w'umukobwa njye umwana w'umukobwa namubyaye kwa gatatu nka mva mu bitaro kwa gatatu nagize ikibazo naramubyaye maze kumubyara mitangwa muri koma namaze muri koma ndarambwiye ngo amasaha ngahe yego amasaha ageze muri ane yego naramubyaye ndava bya bintu bavugaga by'amarasoma yego ndava ariko barasanasana mu gihe babona bimaze nk'ibicogoye n'iki barambyutsa ngo nicare ku kagare banjyane aho bashyira ababyeyi yego ubwo sinamenye icyo gihe nagwiriye naherutse banyere ku mwana nuko ngo namaze muri kwa mama sahane wendi yo bijya no kuba nkana wendukana gukomereza imana ni imana y'imana amasahane nuko ubwo bambwiraga kuko naranatinze cyane mama agira ubwoba rano yuri muri maternite bakushyiriye umwana yego umwana bamushyira uwo waguherekeje ni mama twari kumwe rero umaho ndatinda ubwo izo nkuru mama azimbwiraga mbwira ko abaganga bamubwiye ko nari nagize ikibazo ngwa muri koma umugabo se yari yongeye yasubiyeyo yaragiye guteka utwumbati mama yarakubakuje muri myumbati ngo umuntu wabyaye myumbati oya ari ingo kadase nize ko ariyo yari ha ari yangwaza nawe nubwo yiyenza yanze byihura ubwo uzi mucuti n'abavandimwe ushakisha akantu ari agatoki cyangwa mere niyo waba umeze ute sha mama rwanje abonye myumbati ahita ava kubita uka nkaje ndarateka amarwanje imana izaguha umugisha imana izafashe tuzabonane pe ahaje ndahita ate umugabo azana imyumbati umugore wabyaye imyumbati we nta n'agakoma nukuri ni uwa mbere ariko aragerageje njya mvuga ngo wenda ngo abagabo bujya ngo tujya tubarenga ariko se we imyumbati hano ubwo ubaza se wabaza n'abaturanye duturanye aho hose babwiye ati madamu yabyaye karoze na mama wawe kubera cyangwa abavandimwe ese turateye iki umugore wabyaye ari iki oya ntabwo wari umuntu ubaza rata kubaza bitera kumenya sibyo ndakora umuteragije nuko sha nuko arangije ubwo rero ubwo ndandazanza mutse banjyanye mu cyumba nyine aho umwana ari ndakareba ka kana nuko nyine ndakabona gasana se kubi gasana se pe icyo gihe nta n'imisatsi kagiraga buriya nakweretse agafoto yagize imisatsi myiza ubundi nta musatsi abantu bakaza karakanye najyaga nsuka hano aha nta musatsi ubwo ndibuka icyo gihe yaraje aramureba aramubona nyine abona ko basa pe aramukunda njanga ngo twabyaye umukobwa abimbwira ngo ariko se wazajya defiriza ate nese kubera iki nta musatsi nawe yari agiraga ubusatsi bw'ubwoya mwese awukure ntawugira nuko ako kana ko ndakibuka nyine kakansetsa nese numva nanishimye we yarambwiye ati iwacu tubanza abakobwa utabyara umukobwa birakureba yego bawe bavuga uwaguteye iyo nda natekereza ukuntu nta wundi muntu uzi amuseka cyane nkamuseka cyane pe gusa imana yarananyumviye aho gakobwa aba ariko kaza buri ibyo yireguza kaza noneho ari fotokopi kopi pesite niyo yagiye isohoka muri ya nda yanjye waraprinta ku buryo najyaga mvuga nti umukobwa usa nk'abahungu koko azajya he umukobwa usa n'abahungu yewe ndata we mvuga nti ye nibyo ari umuhungu neza nuko sha ubwo rero ubwo mba ndabyaye sinjya kuwa gatatu sinashya kuwa gatanu data nyoherereza 5000 bya felicitation ubwo ndabyakiriye ati rero ubwo uzamuha agatiki ko kujya ku kazi nta gatiki mfite umugore w'umutima ndakamuhaye 3 nsigaranye 2 koraga mu ngororero ndahavuze mu ngororero ntoyakoraga nuko ngororero ni nini kuva gitaramo ujya mu ngororero baratega cyane aratega yagiye ubwo
sinongeye kumubona yatinye inshingano niko njya numva bavuga nyambibona nabyanditse yatinye inshingano kuri baratinye inshingano nda no kubyara atabiteguye n'iki abaragiye ndamutegereje ndahebye maze iminsi ngahe harya maze iminsi ngahe byaye cy'umweru cy'umweru se kiye cyo ntago cyuzuye nta tarakungura taravanye ka kantu yemwe ndagiye kuwa mpabye kwa gatatu kwa gatanu nibwo navuye mu bitaro ku cyumweru aragenda ngo agiye mu kazi yesu we icyumweru kirashira namubona usigara mu nzu ya wenyine n'agahinja sinzi ngo bagafata bate muzi bakoza bate muzi bakora ibiki n'ibiki Jesus barambwiye ngo amazi nibeshya akagera ku mukondo kakubayeho mukagira Yesu ndabigenza ntese nzajya mwoza sinzamwoza ngo n'umwana nyine namwoza azagira umwanda azahita agira imbyiro ari bwo akivuka ayiwe mwana yanjye nuko yo umwana ubwo ntangira kwiga kujya mpanagura mama Rwanja akamfasha uwo muturanyi akanzanira uturyo ako mama n'umwana mwiza pe sha nuko akantekera turumva ushaka iki kantekera hari n'abandi ba mama twaduturanye ba mama Lise bande bose bakanzanira ibiryo na mu mama wundi w'umu hano ndi na hari n'abandi nka batatu nibagiwe ariko nabo nubwo mbibagiye utuzina twaba mama runaka ariko ndabibuka rwose bangiriye neza nkajya n'injyayo ku munsi wa munani anyoherereza muri mesaje amazina y'umwana niyo twabyaraga ubungubu ngo asigaye abyara akatandika amazina ku ifishi iyo ntabwo bayandika bandikaga bebe na se na nyina ibindi bukaza mubishaka nyuma mwagiye kwandikisha umwana umva bajyaga bavuga ngo bita umwana amaze icyumweru yego nibwo rero amwise amazina ka kantu kavuyeho ayohereza muri mesaje ubwo ndamubwira mwana wanjye rero witwa gutya iyo naragateraga nkakaganiriza ari agahinja akaganiriza nteraga papa yadutaye ayiwe agahinja kakarira karira kubera n'inza urumva sinaririye ngo mpange nimbivuga ababyeyi bari bubyumve narariye sinahaga ku kiriri n'iki hari ibintu bitakumoka yego naramotseho naramotse nkajya ntambuka nkamoka nimvuga kumoka ababyeyi bari barabyumva naramotse kubera inzara ibereranye ndareba umushumi kubera umwana akurura gusa nta kintu akuramo na yo yakurura yaruha akarira yarira nkavuga nereka papa yaradutaye wirira w'intesha umutwe yarira nkanjye nkarira nawe ukarira w'intesha umutwe wirira gusa koko induru nawe ukayihumura ayihumurwa nkarira koko urarira so yadutaye nuko ndamuhamagara ndamubwira ntese bimeze bite ahubwo ati narakubwiye ngo ujye kubyarira iwanyu uranga yego none rero niba ushoboye kubaho ngaho hagume hagume ubwo uzishyura inzu nimenyeye kira kitu aya ndavuga ngo noneho muhetse muke ndi harabwa n'abandi ibi nibyo ari kwivugisha afite ubukene azaza kimwe cya mbere kirashira kimwe cya kabiri kirashira inzara ibirampaye ntangira kumoka n'iki umwana mpamagara mama ndavuga noneho nimushake mu nyice ndaje pe mama nuko rero arambwira ati ngwino rwose mwana munyohereze ibihumbi bibiri nanjye bya bibiri nari narabibitse bibabaye bine ndateze n'amavarisi ikigufuri bagishyiraho ngo umugani warampamagaye ati umugore yaragiye araza nyine aje gutora utuntu twasigaye bamwishyuza mu mafaranga aje amamagara ngo ni ukuri ngo sinari nzi ko wagiye ngo narivugiraga nyonyoshu numva ari guta ibitabaho mba nanjye ifite n'umujinya ariko mukunda urukundo ruhagarutse mwana nyagasani mukunda nari nkimukunze sha mbese nkubeshye byari bikiri byanyabye rwose nkirengagiza bimwe byose yankoreraga nkumva si we wabikoze nkumva ni nka shitani yamuteye turacyakunda ubwo akanambwe nyine nkakemera sha nuko umugabo atora ibintu bye tukomeza kuvugana umwana agize nka ubwo mva yakomeje kumvugisha umwana agize nka amezi abiri ambwira ati rwose nifuza kubona umwana
njya kwerekana umwana njya kumwereka ubwo ndamumwereka ndongera ndatangira mu rugo nuko byagenze hari ubwo mbere yaho yo kujya kumwereka arambwiye ati nshaka kureba umwana ati mfite uduhugurwa hano I Kigali duhurire muri Nyabugogo ngo ifi igikoma nuko ndateze ngiye Nyabugogo isaha yari yampaye nari nageze mbere yayo nyamugabo simuhamagaye ati none se ko nageze Nyabugogo wageze Nyabugogo nti wageze Nyabugogo ugiye gukora iki none se ntiwambwiye ngo duhurire Nyabugogo ngo reka reka ngiye ngo nibereye ngo ahantu mu mahugurwa ngo n'ubwo ngo turasohotse ngo nafashe kamwe berererere ngo ngera wize ngo duhurire Nyabugogo ndamwihorera hashira nk'iminota 30 none se ntago uri buze koko ko wambwiye ngo duhurire Nyabugogo ngo ariko uri umusazi ndakubwiye ko ngewe ndaho Nyabugogo anda nyagasani umujinya yasunye cyane bari barambwiye ngo umuntu ngo icyaha cyabereye niho uregera umuntu nahise nte nafite 4000 hari umuntu wari wansuye ampaga sabune 5000 ngo urumva nari nateze nsiganye 4000 n'utundi imodoka kugera mu hanga ari 900 mita ntege imodoka ngiye mu hanga aje ngenda ndabivuga njya kumurega ku kigo rw'imuhanga ngeze ushaba mama bariyo barantuka baranush mwababyeyi nukuri umuntu ntazajya umwonyi umwana wabyaye wabyaye ntimukamucire hiteka uwo mucire hiteka ngo mu mutuke ngo acinka amabere hoye gacinka ntimuzi impamvu yabyaye ntimuzi uko byagenze urukundo banirengagiza kuri urukundo barunyuzemo ariko Imana yabarindiyemo ni nayo mpamvu banahana n'abana na kuko byirengagiza barabyirengagiza ndi misa niba ku mwana twiganye muri secondaire yigize kuduhana twakosheje bahamagara mama yari directrice ku kindi kigo baramuhamagara arangije baratubwira baramubaza ngo niko runango harya ngo yambara n'amaherena ku ishuri nuhaje nyina aramubaza ngo niko ye ugira amaherena angahe agira gutyo ati migura ibiri aje ngo nta sane n'ikintu baje arababwira ngo ariko ngo wagira ngo mwebwe nimwigize mukose uzi ko mutubwira nk'aho mutigize mukosa nuko babuze icyo batubwira nuko barangije barangije kuduha weekend baryo jambo ry'uwo mwana baduha guhinga bahise bakorwa n'iso ntese koko bagiye kuducira hiteka ngo twasigaye muri dora ngo twasigaye muri dora abandi bagiye ngo bagiye kuduha weekend ngo twananiranye ngo ntabwo ngize makosa none mwababyeyi mwe namwe umuntu rwose n'abagiye nta nubwo bakeneye gutukwa ako kanya hari ikindi gihe cyo kugira ngo niba ushaka kumutuka wa mutuka rero gazi nta mpamvu yo kumutuka imwicaza umuganirize ahubwo aho ngaho ugomba kumugara kumubwira ati ntibizasubira reka ibi tubifate nk'ibyago ariko ntibizasubira nawe warangaye gutya na gutya ubu burangare bugwise mu ntuzongera cyane ntageze barantuka ngwego ngo 17 ngo ajye kukamanika se yesu yewe babyeyi bagenzi bawe abamama iyo abari n'umugabo abamama babiri sinjya mbibagira yego barantuka mama atarantutse sha egora kandi atari nabo bamurera barantuka sha narababaye icyo gihe n'ibyo mbyibuze mbarumva mbabaye barantuka ngo akaguna tekereza ukuntu nari nikundaniye nikundira umuntu nkumva bari no kunziza ubusa yari nikundiye umuntu turi kundanira naramukundaga pe nubwo nje kumurega ariko se kumugani ko namukundaga nkana ngiye kumurega kuko yari yantesheje kuko yari yaguye muki yambeshe abana ngo umuntu mbeshe yambeshe umu abagore barantuka yo numva ndababaye gusa ndihangana barantuka ndarira aho bugezeho nabwo barigarura ngo ubwo rero ngo cyagushyize ngo aho imuhanga ngo mubane kugira ngo kiyobye uburari ukerekane kugira ngo batagifunga ukinge kikira ujyamo kira 20 ingahe uburite mu gutwi naricaye mu gutwi ukira hari hanze utegereze wenda ndicara wena natanze detaye zose zahakorera naho yiga byose nabitanze n'inshuti ze aje ambwa ati ikintu tugutuma ni te station de naissance uzazana uzamusanga hano
ubwo kunyandikira rero rupapuro nese ngishaye hanze ntegereje bona abantu baje bambaye amapingu we bambaye n'imyenda y'iroza yo ndeba kana kanje papa we azaza nzamubona yo mbona kumubona yambaye amapingu no mwiroza kandi ari nge wabikoze numva yo umva rwa rukundo ntaro urukundo rurazuka yo nahise nyura inyuma ibyo ari papa bari bunyandikira cyo kujya kuzana testation nesa nabisiza nagiye nubu ngubu nibidosi igi hari simbizi niba baracatse bakamba nta telefone nari mfite nta telefone nasize nari kwisuga ubwo bari kunyandikira ibyo papuro nkasiga telefone bazamamagaraho nibiki cyane nahise ngenda ubwo niba umugabo yaramenye ko nagiye kumurega tangira kongera wabona baramuhamagaye akaba hari inshuti ye nayibibwiye ko nzamurega ko ibintu ari kunkorera yego no umenye rero yabimubwiye nave no kumurega ndabimubwira ariko sha nabonye nta mufungisho kigenda natamurwa barantuka kuko nta bisoje byose kandi wari ubiranye wari winjiye mu mushinga neza abo bashakaga barantuka bambwira nabi bigeze banambwira ngo yarandoze uzi ko ukunda kuko kwa kundi hari abantu bajya bavuga ngo yewe ngo runaka ngo waramuroze nshya bari urukundo nase yari yarandoze iki rwa urukundo rukwigurumaniramo nase rwa urukundo rwa rurakanyawa nubwo rero nisubiriye mu rugo ariko atangira kumvugisha neza neza birashyize ati nshaka kureba umwana sindi ndimira icyo umwana se ndamumushyira aramureba so atamureba aramureba maze kumureba ndongera ndagaruka ubwo dupanga ko nzasubiza mu ishuri aza kubipanga no mu rugo kurumva yumvisha ko azafungwa aza gupanga no mu rugo mu ishuri anshakira ishuri cyakora bavuga nyine ibyo kuriha amashuri ko bacu bazandira igihembwe cya mbere nzasubira mu wa gatanu bacu bakandira igihembwe cya mbere wakari icya kabiri bakongera icya gatatu n'umwaka wa gatandatu wose akawishyura igihembwe cya mbere bacu barandira neza cyane vizuri sana icya kabiri nyamunariha igice icya gatatu iwacu bampa minerivare ahubwo njya kumwirebera ngo agiye kumpa ibikoresho we ya minerivare turyaho gake mama ntabyo azi ariko narabimubwiye mana narabikubwiye kandi mama akurikirana ibiganiro narabimubwiye nyuma ariko muzene ubute ko twayariye ibikoresho tubiguramo ibihumbi 20 turyamo na duke njyana igice sha kandi n'ikindi gice kitararangiye kwishyurwa ngeze mu wa gatandatu nacyuraga se bilete wapi nicyo bilete ntishyuye neza sinacyuraga bilete ngeze mu wa gatandatu niga kuri urumva nawe umuntu utishyura nyine niga bingoye ndiga ariko ndiga ubwo kwa gatandatu gasura uyu muntu asubiye mu ishuri agasura karagaruka ka kandi kuba ubyeyi bwakubiswe kavuyeho natangiye kubona utuvuta n'iki ndongera nsubira ndongera ubicyuki ubu ntangira kwiga ku mishinga nzakora ndangije kwiga se nzakora iki nzakubona mugenzi wanjye rero aposti inzu uwo mwana twakinanaga amateatri zaza yarabaye umukinnyi wa filime ukomeye umukinnyi ari muri masharaka marishariki mashirika mashirika yaragafasha akina no mu niba ari mu runana niba ari navuga ni umuntu twakinaniye ubu yareka kunyinjizamo ubwo mu ariko umuntu amupostinze akaba yari boyfriend wakera wanjye wo muri segonderi urumva namwiciyeho maze kubona umugabo nuko aramupostinga ntiyo none se amakuru y'uyu muntu n'ibiki ati eee teragafashe turi umukinnyi wa filime asigaye asohora amafilime ari ku rwego rwo hejuru nzava mu ishuri mu gatandatu utajya mu kazi nsamumpaye nawe nsanga ni ba bandi nyine bakiri gushakisha ariko akaba abeshya nshaya warambeshya ukambeshya ubwo ashaka kwinjiza mu rukundo kumbi we n'ibindi yishakiye umva nanjye n'icyo umutima ushaka amatagurana itabi ngwinjiramo
nubu nje rero mfite devu iyo nkunze urugukora mwakuntu rwagurumanye iyo nkunze rero ubikemera nkakunda bikajyamo uragurumana barumva ariwo cha nawe ndamukurutangira kuzi ndamukurumva ndangije iyo kunze bese urasara uba nkinzanga kandi nkunda umuntu ntago bivanga ntago mbivanga umwe nkinda nka mbese cha nuko nguko rero nawe ndamukunze ubwo wa wundi abavuyeho papa w'umwana ariho ariko ni papa w'umwana nta kuko nundi nawe umva ibintu yankoreye andusha uri kumva nyine nuko kandi nange ntangiye kubona nangiye gusa neza nanamwikubagaho kubera ko niwe muntu wanyangije angira gutyo numvaga nta wundi wanyemera yego this numvaga nta wundi wanyemera rwose birangiye ariko maze kubona ko hari abanyemera nubwo bimeze gutyo ah angira kugabanya gake gake akora ugihare Uma muzambare bumbwe abantu mwagize urukundo rumeze gutyo bazabikubwira byo. Nimba rubaho cyangwa sharubaho. Clarisse yari yarastaze. Umenya umugani wawe warata. Sha nuko rero ubwo hari ubwo nari ngeze. Sanye. Ubwo ni ubwo mbona uwo ngo nyine yo mu mafilimi. Mwamwinjiye mu rukundo. Twatwinjiye mu rukundo ariko we ntiyankundaga. Rifite utundi dukobwa twose abeshya twinjiza mu mafilime ngo aradukunda akatubeshya sha filime nafikiniye agafilime bwa nyuma babuze umuntu bashyiramo aranyibuka ko hari inzerereza manarore mbi wo gusinda yo cyanuko ariko mvuga bwa mbere njya kumureba ndangije segonderi nahuriyeyo n'umugabo tubanuye ubungubu ariwe umukorera amafilime ubwo nyine aramubwira ati dore sheri wanjye n'uyu ibi n'ibi n'ibi umuhungu ariko kuko babanaga yari amuzi ambonye nyine aranyikundira yumva arababaye ukuntu bagiye kumbeshya beshya ntazi ibyo ndimo arababara ubona ako gakobwa nari narabaye keza n'ubundi reba rero ukuntu uri mwiza ubungubu ndikwimaje ni kajya ukuntu wasaga urakoze rero ndi mwiza rero arangije aravuga ati yo bagiye kugateragirana nuko ngo akajya ahora amubwira uriya mukobwa ko nabonye yitonda ko yakubaka warekanye nabo bose ukishakira uriya aza no kumbwira ngo tuzashakana mu kwa munani uwo nyir'amafilimi ngo tuzakora ubukwe rwose ntugire ikibazo nuko njyaho njyaho yenda akunze ariko nkajya mbona ntabwo biri guhura n'umuntu nifuza n'ukuntu nibabariye nuko namubwira iby'umwana wanjye nkabona wapi ntabyumva avuga hoya mbivamo mo gake noneho hantu nabiviriyemo hari ngo rarike sinzi rarike ngo ururimi n'umuco yego yego inteko ni nko federasiyo rero y'abantu bajyaga guhurira tujyaho guhurira rimwe nibonera undi muntu unjyana mu makinamico si ubu namubuzi yaranashatse mu minsi ashize ahita Olivier yambereye umuvandimwe pe no mu bukwe bwanjye yari ahari yankoreye ibintu nagombaga kwishyura nk'amafaranga angahe ariko arabintwerera Olivier arambwira ati va mu mandazi bo tujye kwishakishiriza mu binamico yanyijyanira mu binamico nari mfite impano cyane pe ayinjyanira mu binamico ubwo mva mu binamico iremera nzamuka n'amaguru ntashye nkubitana na gashuhaho wo mu mafilime ari kumwe n'ikindi gikobwa iki gikobwa ariko kumenya cyari kinzi kuko twajyaga duhura mu makasitingi n'amafilime kiwe kindeba gutya ngiye kumuha umukono sharanga uwo mukobwa ariko bakaba bari barambwiye ngo hari ukuntu bimeze hagati ye nawe ahita abinyiyerekera umukobwa umugabo abura umuhoso nyiramusore burahareba aburahare sharekana niyemere hano icyo gikobwa ntanubwo cyari cyiza cyane cyari cyiza ariko kitari ubona kitakuruta ndagusekeje ndagutembagaje
Sha, nu cripe. Jero nibaruko na nikundira abantu. Nyagiye nyagusuza. Ah, nkatira. Yansuza we. Ibaza umuntu kugusuzanya urugwiro. Ubwuzu. Uko numvaga nyine uwo ngo nubwo babonanye mbonye ikimenyetso ubwo reka mbivemo. Ere kwitesha umuntu. Sinari kurwanira umuntu. Nundi. Nuko. Sha, nyamukobwa nakusuza mbanda babaye. Mita nanjye nikubita ndakomeza. Aba hasigaye ahagaze aho areba umanutse areba uzamutse azanyirukaho undi uko imana ngo ngiye mburere ubundi rero ngo ngiye ngo nkunda wowe urere ndambiye nta kibazo ahubwo mwari muri kumwe nimubanze mukomezanye mugende mubiganireho nanjye ndahari ndahari ngiye imbere bucya mu gitondo arahamagara yewe ndambiye rero burya reka tube turetse tube dutujeho gato ubwo nabonaga nibyo ari kunyinjizamo mu mafilime ntabyo ari kunyinjizamo ahubwo ari kunesha umutwe gusa nta nigira no kwigishiriza yego nibonera udufaranga nibonera se mfata umwanzuro noneho rimwe wa undi babana akajya baramubwira ariko abandi bose njye mba mbona batavamo abagore mbona uriya yavamo umugore ugeze aho ngo wajyaga mpamagara ari uko umugenzi wamubwira ati ariko sha ariko utajya uhamagara uriya mukobwa ngo akaba aribwa mpamagara we bayezaho ngo akajya amubwira ngo yakazenguruka ngo ba bashuti be bandi bose abahamagara nyine wenda bakamubwira nabi icyo bakagera gute ko yewe wereka nihamagarira umugore wawe abwira wa mugenzi we ubwo yari yamukingiye kera kuko yamuhatiraga kugukunda aza kumuhindura ngo ndi umugore we nkuko yahoraga mvuga rimwe waje wa ubwo wa undi w'amafilimi aza kugira gute aza gushaka gukora filime ashatse gukora filime ariko urumva nta dufaranga yari afite akaba azi ko njye mbishaka cyane aramubwira ati nyamara kararisa tumubwiye yaza atari kuzi ko ari byo ati mpa nimero ye bamuhaye nimero yanjye gutyo amuhaye nimero yanjye gutyo ngo kwikundaniranye abona akanimero aramamagara ngenda ndamukinira niyo filime nubwo itegeze isohoka ariko narayikinnye ntabwo yigeze isohoka ndayikina maze kuyikina nyuma yaho ubwo bategura indi filime y'abarundi n'abanyarwanda bayiteguye niko kubura umuntu uwo bari bateguye hari baramubura bamamagarasha kumugereka nza abana atangiye kare bamarore yo gusinda ndasinda basindira ko ndasinda nyine mu bakobwa b'ibirara ndakina ubwo turi kuri tere nyine hari ukuntu twifotoje udufoto byagikobwa nacyo cyari gihari na wa wundi noneho kizi password ya telefone y'umuhungu wa muhungu ngo ni ukuri pe ni ukuri ngo ndakunda ngo ntanaguhamagaye ngo uze muri filime ndamubwira nti ariko urambeshye ubona ndi umwana ko ntazi password ya telefone yawe umuntu twahuye mu nzira akanga kunsuhuza akaba yizi ubwo nkunda atansi tubireke yego tureke hari aduko bifasha gukora ibyo bindi abura ibyo avuga tuza kwifatira agafoto na wa wundi babana urumva afite nimero yanjye twifatira agafoto kwa kundi mba muri kuri tele babafotora mwifotoza twifatira agafoto turi babiri abantu barakabika njye nta na telefone nagiraga ya whatsapp nawe nikeneye umugabo we nawe yari ayifite ngo ariko hashira iminsi barayimurya muri kazungu narara nabagira sitori zisetse niba kazungu narara yizi byandi bashegeza ubuntu barakageza barayimurya arayitanga nta telefone twese twari dufite nuko ndita nigira mu kwigishiriza nibera mwarimu ndamenyera ingwa rwose nuko nguko umuhungu akajya mpamagara tukiganira ariko nkaba narabibonye ko ari umwana mwiza pe ibaza umwana nabona umugabo nabonaga babwira ibintu akabikora nkabona abana namubangamye nkabona n'ibintu bibanganye njye sinabikora ariko nkabona arihanganye arabikoze kugira ngo abashe kubana n'abandi neza nanjye ubwo ntangira kujya mwiturira utubazo twanjye kugira ngo ntumuture byagenze gute mu rugo ifu y'igikoma yarashize batarampemba ndamuhamagara ntiwangurije 5000 ntigura ifu y'igikoma cy'umwana ko nzaguha ejo bundi kuri 30 bampembye arayamba 5000 nta kuzu yaza nta kugira gute kuguriza umukobwa 5000 uri umusore mudatereta ibaho muri Kigali ni gake ni gake abakobwa ngo barambura abakobwa ntibajya bishyura ni ukuyamuhuhebye uzi ko ngo atazagusubiza
nshamuje mwishyura ntembe ntembe mtana mwihamagara ni nahembe uze nguhe nyamafaranga cyangwa se nyakoherereza ariko nari nyafite ari cash baramenye ndagenda ndayabikuza yose nuko arangije arambwiye ati yewe ati nari ndi gushaka inzu ati muri zinonshi ati ndi sonatibe harya ntambwiye ngo anyu ni sonatibe hakurya ngo ujye kubikuza ubitsa banakugata ati duhure yamereze duhurira yashaka bana kumpambura plante nari mfite ndamwanira rero bari kumpambura plante ati ndagusanga huri ati ko ndi sonatibe ndamurangira umukobwa arishutanye ne wagiye kumutora bari bari kumpamburira wa paraza aricara nandi no kwisomera kugafanda no turi kwinywera numva nahembwe ndimo ndasoma ku gacupa turanywa turi kwinywera turahara tureba ntanywa inzoga ntigiza nywa inzoga mu buzima bwe yaratureba ya aka turi akabari ibyo turimo twanezerewe ubwo rero ndambwira none se muhereza amafaranga ariko akomeza yicaraho arindira barampambura ndi kumwe na kakana kanjya ati rero mukamperekeza ndamuherekeza urumva nawe nasomyeho ntangira kumutera story uburyo kinabyaye mako kana ya nkuru yose nababwiye ubwo buzima bwose nanyuzemo mbimubwira icyo gihe ndabimubwira mbabaye ariko yego ndi no kurira ndabimubwira numva ndarohotse nta wundi muntu nari narabibwiye ndabimubwira numva ubwo ndambwira nti mbabarutse zanyije kuba inshuti yanjye basi nta musaza wanjye ngira ntaki tujye twiganirira niwe wabimbwiye ati njye nzajya ugira ikibazo ujye umbwira njye nkube njye kukubera inshuti nkubere umusaza wawe nuko mbese nyina mbere inshuti gutyo nkajya mubwira buri kimwe cyose nkamuguza amafaranga akayanguriza nkongera nkayamusubiza sinigeze mwambu sheri sinakwambu narakwishyuye ariko wakundi namutereye inkuru nkamuganiriza biramubabaza angirira impuhwe abona ubuzima ndimo si njyewe n'ibindi bya bintu yego nza rimwe nyine nza kumubwira ko nakatiye wa wundi burundu ntazongera kuvugana nawe ubwo wa wundi nza kumubwira naya nkuru ya wa wundi mugenzi we nitwa aho yari kumwe na runaka bigenda gutya na gutya na cya gihe yarazi password ngo nkajya muregera mbese inkuru zose akanyikiriza wayihangane muzasubirana bibaho yambwira ko tuzasubirana bibaho wayagere mu rako ngate ko kukibabaza uriya wabigenje gutya akaba arampamagaye wa wundi handa mukubye ndoreye kirampamagaye mbese nabareganaga nkamuregera nabonye umusaza wanjye hafi aho nkamuregera sha nuko umuhungu dukomezanya gutyo iby'ubushuti biza kuva yego nza kwitwara neza nyine iby'ubushuti biza kuvaho ariho nyine mbwira abantu ntibareke gucira imanza abantu babyaye ni mpamvu iki yabyaye ese ni iyihe mpamvu yabyaye byagenze gute bakobwa namwe mu byaje mureke kwiciraho iteka ngo byararangiye kambabwire mbarebe rwose bakobwa mwagize iyo accident nyanyita impanuka mukabyara ntago mwaciye nk'amabere bibaho ariko se nyuma yo kubyara mu byitwaramo muti nyuma yo kubyara mu byitwaramo muti muragenda mukiyanga wenda namwe mwakiriwe hari abakirwa nabi ho hari ababyara bamara kubyara abantu bakabaciraho iteka bakabatuka bakabacunaguza nabo bakiyanga namwe bantu nimwakire abo bantu iyo rukundo rw'iriya myaka rugurumanye nk'uko rwangurumanye kurusubiza inyuma hari igihe byanga rero niba agize ayo mahirwe makeya agakuramo uwo mwana akanemera akanamubyara akamushyitsa hasi mwimuteragirana umushyira hano hirya mumucireho iteka mwici nk'amabere yagize gute uko mumutwara nibyo bimuha uko yitwara hanze kugira ngo ubwo buzima abashe kubamo neza mbese agira amahirwe nk'ayo nagize cesa
nkanje nabonye uwo nturago gahinda nkamutuya ntwara neza umva niwe nahise mfata nk'umuntu abandi bose nta numwe nabwiraga ngo ambwire neza nabaye ikirara narabyaye umukobwa abyari wabo yabaye ikirara yagize gute mbona uwo niturira gahinda aranyumva ambwira humura bizagenda neza meze ntongera mba umuntu muzima yego nkora ubukwe bwiza bigenda neza kubera kudateragiranwa yego ariko niba umuntu ahuye n'ibyo bibazo ariko ari n'abakobwa bitwara nabi dukomere urusyo dukomere mbese n'ingasire hari abakobwa bamara kubyara bakiyanga bakakwerura bagakuraho yego bagakuraho neza hey ikabakana byara barangira ntago byarangiye kubyara ntago bivuze ngo ubuzima burarangiye urabyaye byara umwana umushyire hariya wendereye n'ubuzima wendereye n'ubuzima aho gukura misomo ryo kutongera gukora iryo kose usenga imana iguhereza urugo kandi abakobwa babyaye bagira ingo nziza yego bagira ingo nziza iyo wamaze kwisobanukirwa pe ugira urugo rwiza ubuse sindufite urukundo ukuntu asa ariko ndarufite urumva nabyaye 2016 yego na gatatu mbyara 2016 nibwo nabyaye 2010 ubutaha ningaruka nzagukara n'umutware wanjye sibyo urabizi uburyo uri kumva 2013 nibwo nabyaye nsubira kwiga 2014 2015 ndasoza muri secondaire urumva 2015 nshojeje numva sinabaho ubuzima bwo gukomeza kubwirwa gutyo n'ibiki n'ibiki 2016 tumenyanye n'umutware wanjye 2015 nibwo twamenyanye irangira 2016 turakomeza 2017 dukora ubukwe wow kubera ko siniyanze cyangwa niteragira nanjye ubwanjye niteragirane tujye tugerageza kwakira ibitubayeho n'abantu batubwira ibintu tubyinyore ahubwo dufocusinge ku cyo dukeneye ese niba ubyaye n'ibyago bikubaye ariko se ufite izihe nzozi ukeneye iki imbere yawe bizagufasha kwinyora ibyo bakubwira baguciraho iteka barabyara ntacyo uzigezaho uri kubyara abana hoya ntabwo bivuze ngo birarangiye nuko nyine mbankoza ubukwe urumva 2014 maze imyaka ingahe ndi kwinjira mu mwaka wa gatandatu wow mbese ntarurambyemo kandi wishimye umeze neza mbese ntaho byanditse yuko umukobwa wabyaye atagomba kugira urugo rwiza cyangwa ngo abeho neza cyangwa ngo ashake yego yashaka yashaka bigakunda yego yakundwa bigakunda yakundwa kandi we yakongera agakunda ahubwo se rwa rukundo rwarongeye rwarundi rwo muri iyo myaka rwarongerura yewe we umva kuza biranze bikagora umutware wanjye naza azakubwira ukuntu byamubonye ubundi niwe wabimbwira neza niwe wabikubwira neza nanjye ubwo mvuga udukuru ajya twa kuvungurira cyamvungurira ako ngo byaramugoye umuntu wababaye gutyo agakomereka urumva yaje kumbwira akankunda ubungubu ubona umwanya yaje kumbwira akankunda yarabaye inshuti ubwira byose yego muganira rimwe rero ngo amaze kubona telefone baza kumusunikira ka gafoto twifotoje cyagiye kera nabwo urumvangize mu gihe cyo gushaka abona umukobwa burya ni mwiza agira ati abwira mugenzi we atari koko numva nshaka umugore nkaba mbona aba bakobwa bose nkundana nabo ari babiri hanze atubiye umuntu ntiyaba umugore abandi nabo bati nyamara yaba umugore nuko arampamagaye ati se ko ngukeneye nimbwira ati nshaka duhure ese noneho byagenze bite muntu wanjye ati nshaka uduhure hari akanama nshaka kukugisha ndetse wambwiye nkakubwira ati woya kuri telefone hoye ndaje ndamubwira nti rero ntabwo naza muri iyi minsi y'intuza ahubwo rindira kuwa gatanu bigere nzaze mvuye mu kazi nimugoroba nari mwarimu nyine nimwaramfata akamoto ndamusanga hariya kuri Rafiki Nyamirambo
arambira ati ati era nangatiri buzaze ati hari agafoto banyorereje kandi singagira muri telefone ka mu mashini abizi ko nta telefone ngira kumbi yarayiguze ntiyabimbye ukafiya mu mashini uzaza uhitore nyine narabonye agatelefone narahembwe ngura agatelefone singeze yo ariko burya ndagukunda ngira gutyo danase ahe ariko no wasaz Mero kutangwa inzoga byagenze bit. Yumva nyine mbigize brag. Ari nuko namwitaga izina rye nkarishyiramo brag. Ndareba ntariko runa. Kwakwira ari mwitaga. Suko wasaze. Nanjye mutambona ari karuma. Kandi ndi ntajyaga nyikarumana. Nyine yabaga ari umuntu turaho. Ibazanye nyine nawe umuntu muganira. Muganira utuntu twose. Mugaseka. Ambwira ibyo nyine ndamuseka. Naseka mu gacyari ko abonye nkomeje kugira brag cyane. Ndayikaruma. Oni sura ntarinzi irahindutse ajambwa ngo ngiyewe ndagukunda kandi ndi seriye noneho hari ukuntu urukundo ko ku rukundo bitambye igitima kiradishya mbwiye gurutse bitambwa noneho mperekeza ntahe tanitonde bitari tandambakana ke noneho mperekeza ntahe Mwese kutansubije. Nuko asambira. Nyine mperekeza ntahe ngende mitekerezeho ibintu ngiye. Okay. Nese nta nugunwa gacyayi niki. Nuko. Bamgane. Yemerekeza buranije nge gutegura isomo ejo se ko ari kuri muri weekend. Nyine twe tuyategura kare. Amasomo tuyategura kare ku buryo nyine ku cyumweru umuntu ajya gusenga akarongo nyine gusenga se ndasenga isano ibaze umuntu ugaragara gukunda kandi ndi seriye hano none nta mukunzi mfite kandi ndabizi ko ibintu byose namubwiye namubwiye ko ntazongera no gukundana namubwiraga proje zanjye yose sinzongera gukundana ubu ngiye gukora amafaranga nubaka inzu mbanemo n'umwana wanjye Sinzonya gukunda yarabize byose none umuhungu ntiyasaze umuhungu z'ibintu byose namubwiye none akaba abihinduye akabivuga reka rero mperekeza njye kubitekerezaho yaramperekeje ase gusubiza yego cyangwa oya ni ibintu bigoye mita mujyana mu zindi nkuru arameshyeza tujya tuvuga izindi nkuru twageze abahita mu gitega hari hari ya rete imodoka ze mu mujyi zitazi kujyana Kicukiro turahagarara ajambwa ngo ariko rero tutegeje imodoka ngo nubwo ngo wanze kunsubiza ngo njye mbona ari ibintu bigoye bitagoye kumbwira yego cyangwa aho ya dukundane ni mva ngihagaruye yasije rukundo yewe rero reka mfate moto ndabona imodoka zitari kuza Nahagaritse moto ariko se bite ko wiruka imodoka nayo yarigeze nk'ahariya ntiyo yari kamfate moto kugira ngo ngereyo vuba oya ndabona se ari kuza imoto imodoka iranatinda yigeze hariya kwa bari kwa rubangura niba ari hehe irahagarara itegereje abagenzi ngo buzure nene ntajya gutanga impamvu zihari ngo ngenda rero bitekereze umbwire kandi urarunsubije yego rwose ndarangusubije sinjye wabonaga ikiti butume muva mu mazi ese ngira n'isoni ese ntajya byabaye kugira n'isoni kwaho se biba bitangiye gushira isoni kanumva gakundo kajemo gake cyane ko hari n'umusore mwiza ariko nta kintu afite azabikwibwire nta kintu afite ase mu kabyara mwe biragenda bite ni mwiza ni umwana mwiza ariko tuzabaho dute sha nuko ho yo ngiye kurira moto yankoreye akantu naramusezeye aranga sheri ndabivuze musezeye kandi uko atuye nyine mukunda ndamusezeye intoki arazanga se kutansezera ngo uhobere ati mpobere ndabona nakora hakuru twahoberanaga ko akundi tukanya ngo nahita kwepa ahita agakubita ku munwa mbese niba moto ndeba hasi mbese nurira moto ureba hirya iyo naraye ndirota ibintu byambayeho nibyo turane icyo ntibiki yo iminwa yanjye wakoze kuwe yo ifite yanjye naraye ndirota ibyo bintu rero nibyo byatumye urukundo rugaruka
ako kana nyambimubaza kambira none subwo ndikwenda ntango yakamenyetso kuko ndi muzima cyaje ansetse aba bintu babitekeje gute kubikora ndikubitse atumva wari nabonaga utazansubiza nabagane ka mwakantu kari bujye mu mutwe we kakamuzengere eh akanzengereje ariko karanzengereza karanzengereza nuko urukundo rubarutangiye kuza ariko noneho hagataho rwaraje ntirwaza neza ndamwihorera si nkajye mwitaba kamagara si mwitabe ubyo yagize n'ikibazo kandi ati umuntu twari twibereyeho turi inshuti none navuze ibintu binkoraho nta kinyita sha namaze igihe kinini ntamwitaba pe murya sini yakandika utumesaje nkamubwira sawa kandi utumesaje yego amurya sini simusubize wumva utazi mu byukuri aho uhagaze umva ibintu ari kunzanamo ntago ndabijyamo rero nahise ndwara narwaye amezi atandatu ndarwara ndaremba muri amezi atandatu yarabimenye ko narwaye buri munsi yaratangiye no kwiga muri kaminuza muri IPRC buri munsi akajya ava ku ishuri akanyura mu rugo oh wow wewe ni umuntu utavuga menshi yarazaga ngo akicara mu rugo mama ni ugize interezo story wakahicara ngo ntavuge bakamuha intebe ngo akicara kandeba gusa ngo ntavuge ntaganire ntagire gute ntavuge ngo wenda ngo nitwa runaka ngo turaziranye uri kumva narangiza ngagahaguruka ngo muramuke akigendera kandi buri munsi akaza yesha akagaruka ngo mwiriwe yego bakamuha intebe akicara akakureba akicarira ngo muramuke ngo mwajya nsetse ari kubimbwira noneho rimwe narazanzamutsemo gake aza kuza mpari mutuma indimu cyangwa ntuze kunzana ugenda ujya kungurira indimu umva nta nubwo byari biri aho nyine umurarwa agira n'umushiri ngiye kungurira indimu yicaye ngo ndabizanza mukanda mubona ndamwagiye ndumva nshaka indimu iyo ngiye kungurira indimu yagenda arazigura zizana mukambero ubona n'amafaranga yari afite wasaba murumuna we aramuheza amafaranga ahita angura indimu arazizana aracyana naho hakaba hari abarimu twakoranaga bari baje nabo kunsura umujyi agiye kugura indimu numva nyine akajwi mama ari kubaganiriza uyu rero ngo sinzi n'uwo ari we sinzi niyava ngo dore ngo buri munsi rwaza ahangaha wakicara ngo ntavuga nta nyina ngo arangiza ngo akavuga ngo muramuke noneho mpita ntamugutwi ka kantu ka buri munsi ngo aza ahangaha mpita numva koko buri munsi aza ahangaha mu bandi bantu bose twari tuziranye kucyari uza buri munsi nuko wa muntu ankunda atambeshya wakize urukundo rugurumana nakize imbere y'uko nkira baramusubije oya none baravuga ngo uziko utaransubiza ariko uziko utarambwira yego nuko nakizemo amagara noroherwa nyine bitemeze utemeze neza nawe nyine akambwira ukundi meze neza ariko akanga akaza mu rugo amubwira amafaranga urumva amaze kunshirana amubwira yewe nashaka kujya kugura imiti akaba imiti se ni amafaranga angahe kaburuse kaba kaje akanyeza amafaranga ajya kugura imiti nuko turakomeza nyine tuba tuvugana amubwira ndagukumbuye nshaka kukureba akaza nuko nanjye uri hehe niki kaza mbese nyine ubwo urukundo rugenda rushyuha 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 maze gukira neza ajya kunyereka murumuna we nuko ati dore mu n'inshuti yanjye gutyo iyo ni murumuna wanjye mpita numva birimo nuko nyine akumva ako kose yasigira isoni zo kuvuga ngo yego turazigira cyane kandi icyo gihe wenda umukunzi wanjye we ntiyarazi nabyo ndujya gutera amavi wenda mvuge yego cyangwa aho ya ntabyo yigiza nkorera umva rero kuvuga ngo ntabyo narinze nuko nyine kwa kundi twigira nyine nkomeze ngo nanamurebe ndebe nuko aje ngo atari kose ubundi se mu myaka yo kurongora wese tukibane he tubane gutyo gusa niko ariko burya sinaba twabana gutyo gusa nta bushobozi ntacyo tugomba gukora ubukwe
avugana abantu bavuze ngo byagenze gutse byagenze tubereke ko byose bishoboka ari kuri bonane njya gusura ajya arambira ngo ngire rero nzaya kukwereka mama wanjye ndabwira yego nta kibazo kubikoza rero mama nibyo bajya ati mfite umuntu dukundana tubona uko beshya agiye kongera gutera inda tese waretse papa w'umwana rererererere ndabwira wapi namaze urumva namaze kwinjira mu rundi rwa harundi rwagiye ku wundi uwo rwaragurumanye bwiyo uwo ari kuzana n'inyundo ntabwo byari gukunda uri kumva nuko papa mwana naza kumenya ko nabonye umukunzi tangira kujya mpamagara we aha dore ngo byo bibaho yego aho gahungu karakubeshya nacyo kazakumarira azifuwe yagisyamara karasose Nacho kasa kumarira. Ndabwira nese ibyo wabikuye. Ko tugize umbwira gutya iki gihe n'iki nakwitabaje ntuntabare bite byawe. Sha nikorera ubukwe. Nako nigira kwa mabukwe. Mabukwe aragenda arankunda. Nanjye ndamukunda yo. Niyo turi kuganira abantu baratangara. Ugira ngo nababyara. Umunsi wa mbere Mugwanjye arambwiye ati mama naba ya atagukunze ndi bubimenye umunsi wa mbere twagiye ari kuri bonane arambwiye ati umuntu rero n'umushyitsi nakuzaniye ni inshuti yanjye inshuti yawe ubwo turaganira na mabuka arambaza ukora iki ndamubwira ndi umwarimu yerererere nuko aramerekeza noneho ikintu cyanyeretse ko mabuka yankunze umuntu wese twahoraga mu nzira yambwiye ngo suzi umuntu iyo koko iyo musuhuza ngo baza senserite ngo ninde bitabona ko yanyishimiye kugira ngo abantu bose bamenye ko bitabona ko yanyishimiye akunda nyema bukwe aje arambwira ati uwo munsi arambwira ati rero ati njye ntago ndi mabukwe wawe ndi mama wawe ujye umbwira utuntu twose rero yabyaye n'abahungu gusa yaragize abana abonye agakobwa ujye umbwira utuntu twose nanjye njyaho ndishima koko ariko tubanza kumuhisha ko mfite umwana rwa rwikekwe tujya tugira kubera abantu badushyiramo yego ndabwira mama ntiwamubwira ko nabyaye yahita avuga ngo hitanyanga anyanga shaka kandi mama yaranabimenya aratwihorera ko twabimuhisha adukorera ubukwe bwiza mwabimubwiye nyuma y'ubukwe uziko muri serious uziko yaje no mu rugo akabona ako kana karaje kiruka akanaganye rero koko tutanabanye kabanye na mama kitaga mama twagahishe mu baturanyi kakabatoroka kakaza kaza wareba yuzu utu ndapfuye ni muri munani umubyeyi rwose mpamya ko yari yahunze wenda nawe yaratekereje ati bafite ipfunwe n'iki ntibyakunda n'iki adukorana n'ubwo bwiza nyine nyuma aje kudusura mu rugo ndamwicaza nyine ndamuganiriza twari twagize ubwoba ko mutazadukorera ubukwe wenda muzanyanga ati hoya ati njye burya nari mbizi iki gihe n'iki ati na cya gihe kaza mu rugo ati byose nari mbizi ati niko ufite n'amaso nakonye kuri umukobwa wambye kuko ni umuganga ariko nyine nuko nyine biraba urumva nyine mujye mufata neza abantu babyaye n'abantu nk'abandi bigeraho ashobora kuba yaracitswe kubera impamvu runaka n'ukuri ariko atari uburara atari iki agashinga urugo kandi rukagenda neza n'ukuri Clara urakoze pe kuko urumva nino siyo y'urukundo wenda nubwo tuyivuze y'igice bose adahari byari ukugira ngo nyine n'umuntu uri muri icyo gihe yumve yuko kuba uri muri ubwo buzima ubwo ngubwo urimo nyine bwo kuba warabyaye wenda ukaba waguteye inda yarakwitaje yaraguhemukiye yaragusize mu kibuga wenyine ntabwo bivuze yuko utakongera ngo wisubire mbese wumva uri kumva ukuntu Clarisse yabonye urugo rwiza yabonye umugabo mwiza abona ababyeyi beza ababyara umugabo we kwa
nyirabukwe na urumva nyine n'umuryango washatsemo ntukwange kwere ko ngo warabyaye mbese urumva ko urongera ugakundwa ugakunda ababyeyi yari ababyeyi bazima baragukunda ntabwo bakwanga ngo rukwera yuko wabyaye ariko ajya mbira ati umwana wanjye amwita Muhoza yego nikamuhoza kacu nyine atugaruriramo intuze ni bese tukababara kuko tutarabyara ariko akabona ka kandi nazanye avuga ati wenda byibuze nikamuhoza ndakabona wenda ngakorera bimwe na bimwe ngakorera uwo twabyaye niki uri kumva rero hari igihe ibintu utamenye impamvu yabyo nk'uko umenye impamvu yabyo impamvu ibintu nibyibiza tushaka uko buryo tubyakira kandi mu buryo bwiza nabyumvise mwumvise buno buhamya bwose bwa Clarisse burimo inyigisho pe burimo inyigisho haba ari ku babyeyi haba ari ku bakobwa bagize iyo accident yo kubyarira mu rugo igihe kitaragera atari nabyo bahisemo kuko ariho n'ubihitamo iyo ntabwo ari accident nibyo bahisemo wowe ariko kuba bagize accident atari byo bari bahisemo mwabyumvise nyuma y'ibyo ubuzima burakomeza kandi neza ushaka kugira urugo kandi rwiza ushaka kugira ababyeyi kandi beza ababyeyi nabo nizere ko namwe ari cyo mukwiye abana inshuro nyinshi ajya guterwa inda cyangwa akajya kubyara akenshi biturutse no kuri mwebwe hari uko utitaye ku mwana wawe hari uko nyine mudakurikiranira hafi mutazi guhana neza nk'uko byakagombye sinzi ibyo tugomba gushaka ababyeyi bakuru benshi bakaza kutuganiriza kuri ino ngingo bakatuganiriza kuri ibyo bintu byo guhana no kugira gute nyine ku buryo abantu bamenya uburyo bwiza bwo guhana mu bana utarimo kumuroha utarimo kumusunikira hehe na hehe ugasanga nawe uteje umwana wawe kuba ikintu runaka cyangwa ku muntu runaka rero ni ukuri wakoze cyane Clary Imana iguhe umugisha wakoze cyane kuganira Clary bye ndagusezereye sezerera ni muzatubwire Clarisse tuzabugarura aracyahari aracyafite ibyumweru bitatu niba gusaba uzatwemera wongere ugaruke ahubwo twanavuze ibyo guteka ntabwo nabyibagiwe sawa nzaza tuzateka twitekere wakoze cyane kudusangiza ubuhamya bwawe burimo inyigisho nyinshi cyane abira abo babyeyi nyamuneka mwite ku bana mwabyaye nyine mubakunde mubahane kandi neza bitari bya bihano bya kera bya bindi mwaduka warabara n'umuhungu bakagutuka ejo umwana akaba ikindi kindi agatukunda abagenzi bye mwakoze kubana natwe mwakoze cyane Clarisse yakoze Imana imuhe umugisha namwe mwakoze cyane kandi kubana natwe nizeye ko hari icyo mwakuyemo bye.